Na ya mihanda bajyaga bavuga. Uzi ko urebeye kure wagira n'inzoka. Yayicara nta kibazo, nese uko usa nabi. Oya pe, icara aho ngaho nta kibazo. Amashyi. Wazanye n'umugore se? Yego pete, Muraho, muraho. Muraho neza. Gira umugabo. Kamukugize. Urakoze ni ukuri. Nese urekeye kubyina? Ibibazo ahubwo niba nabangamiye muranyihangana. Uzi kubyina pe. Urakoze. Uzi ko ari wowe wabuze mu buzima bwanjye. Ese mbashije. Dore na ya mihanda bajyaga bavuga. Uzi ko urebeye kure wagira n'inzoka. Ahubwo si Petero ko ndi kubona yatinze. Mana yanjye, umugi wawe, umugi, Mana yanjye. Yoberaga amazu y'amataji, iyi mihanda, ubu koko Petero yageze muri uyu mujyi gute? Ariko sha usigaye ukeye. Usigaye wambara neza cyane, niba ari uko wabona kariya kazi usigaye ukeye rwose. Simabuje se mwamaye akazi se? Biranagaragara ko umuntu wese akubonye ahita avuga ati it's okay. Nyine na cya gihe barambwiye ngo ngure imyenda. Nyine kubera ko mumaze kumpemba mpita ngura imyenda. Andi uzashaka hari uzambwire nyabwire. Ikibazo mabusha. Ese kuri kumpura? Ne, ntabwo ndi kuguhunga ahubwo nyine nka gutya umfasheho gutya nka boss agahita yinjira, sisi yahita anyirukana cyangwa akamfunga. Oya boss aranyizera pe, ko mukunda nta kibazo, ko nta n'ibirenze ariko. Nta birenze rwose. Ariko njye nyine mba mfite ikibazo nyine cya boss, kandi mabuja nakubwiye ko mfite n'umugore mu cyaro. Umugore nyine ntese umugore ntawe uhari ariko. Nta n'uhari. Ntawe uhari. Arega nyine nta kintu, nta n'ikintu uzambura na rimwe. Asi nta kibazo. Nzajya nemera ko boss adahari. Boss niwe yabaye nta kibazo, agufata nk'umwana we. Boss ndi mabuja bora. Boss umuntu wangiriye neza simba ndi kumuhemukira. Ese hari ikibi dukoze? Nyine nta kibazo basi. Petero watujya ubu tugeze mu mujyi. Hano niho hari ubuzima pana bwombi bwo mu cyaro. Tugende gushaka Petero hakiri kare dore ndibona. Ate yavuze ko turahurira hehe? Ayo mazina ya hano ho ndanayibuka. None se ubu twagenda tukahera koko? Ntabwo twahera, twanabaririza. Baranacumbika. Mana yanjye, ninde wagucumbikira mwaza amataje? Anarara no mwibi bipa. Simabuje tujye kunywa icyayi ngo hehe? Mu nzu. Simabuje noneho mu nzu. Si ubu boss noneho ansanzemo. Oya nta kibazo. Oya. Oya, isanzure y'amasage ziratayazi. Oya, nta kibazo. Nyine kuko nari mbonye wa mukozi wanyu ujya kuramo inkweto Oya, reka uriya mukozi mwiza. Reka kwicara. Ntabwo ndabandura izi ntebe. Oya, icara nta kibazo, nese uko Wareka usa nabi. sinicara kuri Oya pe, icara aho ngaho nta kibazo. Kuticara neza, icara neza nta kibazo. Urukundo usa nabi kubwira azanduza. Mfite ikibazo nyine cy'intebe zanyu. Oya pe, nta kintu uri buzitware. Okay, nyine wowe ntukagire icyaha ikibazo. Si byo se? Wowe nyine ukagira ikibazo. Byose nyine ni ibyanjye nubwo nyine na boss ahari ariko it's okay. Nyine nanjye nsigaye numva ngukunze. Ni byose. Shaka icyo udashaka cyose uzakimbonaho pe. Urashaka ko tujyayo? Ese hano muri salo kumva twabera nk'ahandi nyine hatari muri salo. Okay, nta kibazo. Ngaho tujye mu cyumba. Nta kibazo. Ese mwise shira hari ikibazo? Sha umva nta kibazo, ahubwo ni ukwita amabuje by'imbaga. Sawa shira. Koko Petero araza ryari? Turicara aho ubundi butwiriraho. Ndi kubona butangiye no guhumana mu kanya. Petero sinzi kabisa. Ubu si twabigenza gute ko nta n'agatike ngo dusubire iwacu? Twasubiraho n'amaguru nubwo twazagera n'ejo bundi. Reka dutegereze turebe, kureka kwiringira, dutegereze turebe ko ari buze. Izuba ryancaniye. Yawe. Shira. Sawa rero, ariko mfite ikibazo nyine. Dore hepfo haruguru nashatse aho twavuganiye. Nta n'umwe wari wahaza. Ubu se nitaye koko bavuga ngo nabaye umunyamujyi ngo ndirata. Bavuga ngo nabaye umunyamujyi ngo ntangira kujya mera nkaho utabazi. Ubu sinabigenza. Hano kuko ubu bagiye. Reka ngere naha hepfo ndebe ko basi bahari. Muraho. Muraho neza Petero. Komera. Petero. Wazanye n'umugore se? Yego Petero, Muraho, muraho. Muraho neza Gira Petero. umugabo. Ndamukugize. Urakoze nukuri. None se ahantu nababwiye ko tuzahurira byagenze bite? Twaje kare turategera twicaye hano ahubwo bwari butwiriye. Sireba yano mazu yano mataji. Ubwo nari kumenya wambwiye. Ariko ntabwo nakurenganya nanjye nkigera mu mujyi niko byagendekeye. None se utuye mwa gano mataji twabonye? Ubonye kabisa. Oya nuye hepfo yaho naho hari izindi nzu. Ese urabona iki? Uyu ni umujyi ugabanya ubuturage ariko Petero. Ntago ngiye nitwa Petero. None se usigaye witwa nde? Azatuma abantu bose bamenya ko nanjye nturuka muri icyo cyaro cy'iwanyu. None basigaye bakwita nde? Nakwirengagiza nk'umuntu twakuranye ariko muri iyi banyita Peter. Peter? Abantu bose bo mu mujyi muri zone dore ahantu hose baranzi bazi ko ndi Peter. Ni izina ryanjye nyine Petero mu cyongereza. Abantu bo mu mujyi ntago bazi ibinyarwanda. Icyongereza ni igiki? Ariko se ngwino ariko tuvugane gato uratwihanganiye. Nta kibazo. Mubwire akantu gato kamwe gato. Naraguhamagaye tuvugana kuri ya telefone wagiye gutira kwa Nyirakanyana. Ko tuvugana twavuganye ko uzaza wenyine, twavuganye ko uzazana umugore. Ikibazo rero cyaje yanyihambiriyeho anyizirika. Nakwihambiragaho. Nakukwihambiraho ariko uzi ko wari ugiye mu mujyi buriya. Oya njye nabonye amahirwe yo kuza mu mujyi ntayapfisha ubusa. Uzana umugore. None si ko yari ubw'inama mu mujyi ukuntu abantu tubayeho. None si nyange ko nanyihambira mbura ukuntu nabigenza. Nase ubu turabigenza ko nanjye akazi mbamo. Ariko kandi nyine nubwo ubona ngo ndi uwo mu mujyi, inzu zo mu mujyi ziba zihenze. Ubu turamuraraza he? Turamucumbikira dute? Ngaho mbwira. Twe twareba ukuntu tubigenza twanagakwirwa nubwo kaba ari gato. Ntundenganye rero mwana wa data. Ubuzima nzabamo ubwo namwe nibwo muzabamo, ariko wakoze ikosa ryo kuzana umugore. Oya tuziyakira. Ngaho tugende mbacyura, ariko ibyo wakoze umenye ko rwose wahemutse. Waba unkoreye neza. Wabonye nyiramakumari simusiga muhira wagira ngo hari ibindi. Uzi ukuntu yahise yitarutsa. Ngo dore ngo ni gutya tuva mu byaro tugasiga abagore bacu ngo ntituzanagaruke. Ariko nizere ko asigaye ameze neza kuko buri kwezi mwohereza 2000. 2000. Ariko oya nta kibazo no kuri. Ngaho zana mbatwaze. Tugenda dore n'urutugu rwanyu. Ariko nahe mwazanye n'ibi bikapu inabara kubaseka. Naje ngiye mu mujyi. Ariko je ntabwo ari ndi n'umusimu usanzwe. Ariko baraho. Gukomeza tukihangana tukiyo kubera ko ibyabaye ari njyewe ari wowe nta ruhare twabigizemo. Petero ariko Ndire njye maze kubitekerezaho nsanga nyine uri umuntu apanga gahunda ariko n'Imana ipanga. Mbere yuko mupanga kuza mu mujyi nari nabitekerejeho ndatekereza Brandera ashobora guhubuka akazana n'umugore kandi ntabwo azi ko nkenyera amakomari namusize. Oya ariko rero ndere ngiye nkubwije ukuri sibyo, ukwihangana ibyabaye ntabwo twari twabiteguye. Dore ukujya ubabara cyane nanjye nkagira ikibazo. Ihangane ni ukuri sibyo. Imana ntabwo nari nzi ko yankorera bino. Oya nyine biriya nibyo byerekana ko Imana ari igitangaza, ntabwo twari twabipanze. Makuru twavanye muri kazungu urabizi tukiri abana dukunda, sinanzi ko isangiza arizo yansiga. Wa nanjye ndi kubyumva ndere, kandi n'ukuntu twari twapanze ukuntu utazazana n'umugore, hari ukuntu byagenze gutyo ugahurudukana nawe iriya mu cyaro uramuzanye nawe n'ubuturage bwinshi, agiye kunyara ku rusinga rw'umuriro ruramuturikanye. None se ari kubibwirwa ni kubizi mu giturage hari amashanyarazi abayo. Biriya nibyo mwubwira ko biriya ni Imana yabipanze, nta kundi byari kugenda. Ugomba no kwihangana ukabyakira, waje mu mujyi ugakora nyine bikarangira. Ubundi Imana yazana gushumbusha kera. Sinzi nimba ari icyo nakora umuntu afite umugore wanjye makuru atawanjye. Oya bizashoboka. None se ugiye simpari nyiramakomari sinamusize mu cyaro. Dore yari yanze ko ngenda njyenyine ngo dore uko Petero yasize umugore ngo nanjye niko ashaka ko musiga. Andire urihangana sibyo, wihangane. Dore hano nanjye mba nakubwiye ko ari ahantu databuja yampaye ngo mbe mpaye. Databuja ni umuntu mwiza, urihangana ukomeze ukomere. Muri iyi minsi yenda tugishakisha nanjye ndamuvugisha mubwire ko ari umuvandimwe waturutse mu cyaro ashaka akazi, ndebe ko yaguha akazi nawe hariya aho nkora mu Kinamba. Uhumure nzakwigisha kandi ndabizi ko boss ari umuntu mwiza arahita aguha akazi sibyo? Mabuja karibu ngwino nta kibazo karibu. Nta kibazo ndabahereza. Shira hariya mabuja reba hariya. Hariya. Imodoka natangiye kuyoza. Tugende. Mabuja ni njye yoza kabisa imodoka. Ewa wanyuze mu mucucu. Wanyuze mu mucucu mabuja. Mabuja ngwino. Shira hariya imodoka. Undi. Karibu. Uretse manze nkubwire, ndahereza umuntu akazi umuntu umwe. Nibyo. Ndagahereza uyu. Yego mabuja kabisa. Ako bishoboka bi. Bari ko uhora uhabwa akazi nge urumva ufite umushinga. Kubera ko umukira buri gihe. Aka kanya bazaba bahora bagwaka. Mabuja ubundi wa muntu udafite ikinyabupfura nk'uriya koko. Mabuja nta n'ikinyabupfura ahubwo reka nkagire aba bagenzi bawe. Umva mwasohoka ko bagiye koza imodoka. Bashandre, wewe gwino sha gwino mwereke sha ko bakora. Muri birahuri byose sha. Fungura amazi. Akasha, yesha wagira kukaza ngakwereka ngo. Akora sha. Kuba amapine nawe bavuga kurete kuba amapine. Aho nzanira amazi ugikoresha icyogesha. Ikiro akahomo. Akahomo sha. Kiravuba sha. Ujye ushiramo n'akahomo. Ukumva kandi ugishabuka ubuturage ubureke. Nta kuntu wabona akazi ufite buriya buturage bwawe.